Ama 300,000 yari yohereze miliyoni hafi 17 aho ngaho, ziri hafi 18. Ariko akaba ari n'andi yagendaga anjya gahoro gahoro. Iyi nyiri kumwe nawe, kuko hari umumama wo muri Amerika wigeze kumpamaga kuri telefone y'agatoshe, ari n'inzoro kuko abari ku manywa, arambwira ati se Nyarudindi, ubutumwa namunyuzizeho yabukugezezeho. Ndavuga ati bumeze ute? Ati namwoherereze 150,000 ngo akugure kositimu nziza wambare nk'abandi. Ndavuga ati simbizi, kireka bya 300,000 yamaye aribyo nadodesezemo ibitenge zimwe amwe nyakoresamo indirimbo zingahe, nuko andi njya kuyagabanyisha imyenda baye bamaye itankwiriye mu gatenga kuri ADPR iki gihe gusa, nimba ari ibyo simbizi. Arambwira ati oya, ibyo twarabibonye nyuma yanaze kumwohereza ayo mafaranga wakudodesereza akuguriye kositimu barabibonye. Ndavuga ati reka da, atuvugise ukuri ngo reka nze muvugise, nimba baravuganye baranatongana. Membure TV yaransuye, Erene yaransuye, ikintu yashakaga cyane yaransuye. Abo bose bagiye basaba inkunga, ati muitunyuze buri wese ati ninjye manajyaho, ninjye manajyaho. No muri Amerika nibwo Imana yagize ubuke mba mbonye ya telefone atatse atari iyi ngiyi. Barambwiye ati se Nyarudindi uracyari hahandi, Zaburi se nirakwimana iyi niranyima ndacyari hahandi. Ubwo rero Imana ibimishurira gutyo, ibihishurira n'abahanuzi bo muri ADPR ati Zaburi kirakuriye inzu irayiriye neza neza. Bisobanuye ko hari amakuru yamaze kukugeraho ko Zaburi nshya yakiriye message yawe. Arambwira ati rero nkubuze kujya mu yandi ma YouTube, nujya mu yandi ma YouTube nanzu uzabona inzu ye iri hano. Inzu yari ihari. Arambwira ati ntuzajye ku ma YouTube bariya ntabwo baba bagukunda bazakukugira na nzu uzabona. Ambwira n'undi w'umuhanzi yigeze gukoresha amuza kujya mu yandi ma YouTube ngo inzu arayibona. Nuko nguko rero ateye. Reba n'ibyo yagiye ambwira ngo azamataci Zaburi nshya Brazil yigeze yima. Ambwira tukugira ikiganiro bwa mbere mu nsina avuga ngo azamisa ntiyigeze ayima. Iki gihe mvuga atase avuga ngo azayima ntiyigeze ayima kuva iki gihe. Noneho nibwo yambwiraga ngo ati njyewe ndakumanagiye, bamwohereza amafaranga yose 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 yose. Nibwo byageze aho nyuma yahabonye ko nzabimenya, naniransanga ngo ati ucece kutabimubaza, ucece kujya umego, ariko igihe kirageze nzamushyira hanze. Atuceceke. Ubwo se atuceceke mukorane ikiganiro. Ayo niyo makuru Imana yahise iguhereza. No kubigeza Imana iransanga ngo ati igihe nikiragere cyo kugira ngo mushyire ahagaragara. Imana iransanga ngo ati mwana wanjye tuza, abakuriye abuzi n'abutazi, ati ndaze mbashyire ahagaragara. Barakurya barakurangiza burundu pe. Barangiza kunde baranamekenya. Mbese n'imitsi barayihekenye barayikanja pe. Iyi ni Ijuru TV, umuyoboro w'ibyiza. Hanyuma rero barakurya barakurangiza burundu pe. Barangiza kunde baranamekenya. Mbese n'imitsi barayihekenye barayikanja pe. Imana ibababarire. Ariko se niba atari ibanga ni nk'abanga ye waba warumvishe mu makuru ko bakwakiriye message yawe? Membure TV yaransuye, Erene yaransuye, ikintu yashakaga cyane yaransuye. Abo bose bagiye basaba inkunga, ati muitunyuze buri wese ati ninjye manajyaho, ninjye manajyaho. No muri Amerika nibwo Imana yagize ubuke mba mbonye ya telefone atatse atari iyi ngiyi. Barambwiye ati se Nyarudindi uracyari hahandi, Zaburi se nirakwimana iyi niranyima ndacyari hahandi. Ubwo rero Imana ibimishurira gutyo, ibihishurira n'abahanuzi bo muri ADPR ati Zaburi kirakuriye inzu irayiriye neza neza. Bisobanuye ko hari amakuru yamaze kukugeraho ko Zaburi nshya yakiriye message yawe. Ama 300,000 yari yohereze miliyoni hafi 17 aho ngaho, ziri hafi 18. Ariko akaba ari n'andi yagendaga anjya gahoro gahoro. Iyi nyiri kumwe nawe, kuko hari umumama wo muri Amerika wigeze kumpamaga kuri telefone y'agatoshe, ari n'inzoro kuko abari ku manywa, arambwira ati se Nyarudindi, ubutumwa namunyuzizeho yabukugezezeho. Ndavuga ati bumeze ute? Ati namwoherereze Namwohereza 150,000 ngo akugure kositimu nziza wambare nk'abandi. Ndavuga ati simbizi kireka bya 300,000 yamaye aribyo nadodesezemo ibitenge zimwe amwe nyakoreshamo indirimbo zingahe, nuko andi njya kuyagabanyisha imyenda baye bamaye itankwiriye mu gatenga kuri ADPR iki gihe gusa nimba ari ibyo simbizi. Arambwa ati oya ibyo twarabibonye nyuma ya naze kumwohereza ayo mafaranga wakudodesereza akuguriye kositimu barabibonye. Ndavuga ati reka da atuvugise ukuri ngo reka nze muvugise nimba baravuganye baranatongana kugeza umumama arongera arampamagana none ati nyode ndi ntabwo ubeshe ati ngewe ntabwo njya mbese mvugisha ukuri. Nuko bigeze aho nyuma yaho aza kumpamagara kuri Zaburi Burezili nsigaye kikura mu gatenga ku rusengero n'ibiro byo byari biri. Ndavuga ati se Mana baza Imana Mana se bimubaza nanira nsanga ngo ati uceceke utabimubaza uceceke ujyumeho ariko igihe kirageze nzamushyira hanze ati uceceke. Ubwo se uceceke mukorane ikiganiro. Ayo niyo makuru Imana yahise iguhereza. Nuko bigeze Imana iransanga ngo ati igihe nikiragera cyo kugira ngo mushyire ahagaragara. Imana iransanga ngo ati mwana wanjye tuza abakuriye abuzi n'abutazi ati ndaze mbashyire ahagaragara. Yego. Niko Imana yambwiye. Ubwo noneho tuvuge ko bari gusohora muri ibyo bihe noneho by'isezerano. Igihe nini cyo kugira ngo bajye ahagaragara bakomeza kuyijyana. Gusa Imana nabo ibababarire kuko iri kumva ko baraguhemukiye. Niba bakiriye inkunga y'umuntu runaka ibya WhatsApp nabyaze bya YouTube nabyaze wari utarabimenya neza. Abo bose bagenda kwaki. Reba nibyo yagiye ambwira ngo zamataci Zaburi nse Burezili yigeze yima ambwira tukugira ikiganiro bwa mbere munsi avuga ngo azamisa ntiyigeze yima. Iki gihe mvuga atase avuga ngo azayima ntiyigeze ayima kuva iki gihe. Noneho nibwo yambwiraga ngo ati ngewe ndakumanagiye bamwohereza amafaranga yose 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 yose. Nibwo byageze aho nyuma yahabonye ko nzabimenya nyuma noneho aza kumpamagara njyayo atari ikiganiro dukoze tuganira ku ruhande ariko atari kamera na kamera. Arambwira ati rero nkubuze kujya mu yandi ma YouTube nujya mu yandi ma YouTube nanzu uzabona inzu ye iri hano. Inzu yari ihari. Arambwira ati nuzajye ku ma YouTube bariya ntabwo baba bagukunda bazakukurya na nzu uzabona. Ambwira n'undi w'umuhanzi yigeze gukoresha amuza kujya mu yandi ma YouTube ngo inzara yibura. Nuko nguko rero ateye. Imana iransanga irambwira ati mwana wanjye genda umubwire ko agiye gushwana n'umugore bakorana kuri Zaburi nshya. Sinenze ko akorana n'umugore Imana irabinyereka. Ibinyeretse ndagenda ndabimubwira ndamubwira ati Imana yambwiye ngo nimbona ati nimbona taci uzame cano taci niyayima cano niyayima. Bigeze aramubwira ati se ubundi bwo Imana yambwiye ngo ati hari Zaburi nshya hari umuntu mugiye gushwana kuri mupfuye Zaburi nshya w'umugore. Ndabimubwira ndavuga ati ukomeze usenge. Nibwo byageze aho maze kubimubwira desi bisohoka. Koko so umuntu yari ahari? Uwo muntu w'umudamu yari ahari koko bapfuye Zaburi nshya? Bakoranaga. N'uwo bakoranaga? Witwa nde? Ntabwo muzi. Imana yanyerekaga ari umuntu w'umugore. Ariko nta kundi nyine ako kari agaciyemwo. Twavuga ku buryo abantu bagiye bakomeza baguhemukira ariko humura ntaho Imana itanyura ngo ati muveho ati ntabwo nkorera mu nzira imwe kuri Zaburi nshya gusa. Ati mpamagaye abandi benshi cyane ariko muri abo benshi hari abazaboneka b'umumaro. Ati ngiye kumanza kumwamamaza kuko nahise namamara gutya. Nuko nguko ndabyibuka rwose ugenda ubyina iriya ndirimbo ya Rose Muhando wa mugani widimba harya kuri Zaburi nshya mbangeza. Birumvikana bamwe bakampamagara ngo ariko ubundi bwo wewe usengera mu ADPR bavuga ati mwanyibesha ntabwo nsengera mu ADPR. Icyo nasengaga ku itorero ryitwa Urwambukiro batarafunga amatorero. Ese niba atari ibanga kuri ubu ngubu uri kubarizwa muri he torero? Nsengera kuri Fose kwa Kimironko. Fose Choir. Imana yanyoherejeyo ejo bundi. Kuko nasengeraga ku itorero Rwambukiro ryarafunzwe icyo gihe kera, kuva n'ubu nkajya mpamagara umupasiteri akambwira ngo azarifunga ngo ari kuryirukamo. Imana irasengera ngo ati mwana wanjye, ati reka mvugane nawe aha ngaha uri, ati ninjye turi kuvugana, ati sinshaka kuba inzererezi, mwohereze kuri Foursquare. Ati impamvu mwoherezeyo nshaka kugira ngo ujye uhura na Roza Muhando nk'uko mwahuye. Imana imwoherezayo, ati niwo mwohereze, ati ntabwo mwohereze ngo uririmbe, ati ndabiyiziye nabo ubwoko batera, ni ukugira ngo ujye uhura na Roza Muhando n'abandi bakomeye nyine baba bazanye nawe. Imana inyoherezayo gutyo rero. Ni byiza kandi ariko izo ndi Imana yaratsanze irambwira ati mwana wanjye tuzanye njya kohereza iyo ngiye kuzahagukura. Nzahagukura mwana wanjye, kuba ko nta gaciro baguhaye nturaririmba kuri sitege wenyine. Nibyo, ni byiza kandi twakomeza kukubwira ngo komeza utere imbere ndetse ukomeze no gusenga ube mu bihe by'umwuka, kuko ibitugirira nabi byo nta gihe tutazabana nabyo, nta n'igihe tutazahura nabyo, turacyari aho bikorerwa. Ariko hejuru ya byose hari Imana, niyo mpamvu rero tugomba kugira gute kuba ariyo twiringira. Rero uragira uti ubu ndi kubarizwa mu itorero rya Foursquare. Foursquare nk'umuhanzi tumenyereye cyane ku ndirimbo nyinshi zo kuramya Imana no kuyihimbaza, ubundi kuri ubu ugize indirimbo zingana iki? Indirimbo nasohoye se cyangwa indirimbo wahimbye ubu ngubu zikaba ziri hanze, hari ziri ku maradiyo? Indirimbo 162. Yego. Natangiye kuzivuga nyiri kuri Zaburi nshya, ariko ubu ngubu nizo mfite 162, maze gusohora 12 mu buryo bw'amajwi zitunganyije mu masitidiyo mbese. No kuri YouTube Nyarudindiri Official, umusaza Roza Muhando niwe ubona indirimbo zanjye nzibyina. Ni ukuvuga ngo izo 12 nazo ziri mu buryo bw'amajwi n'amashusho cyangwa? Ntabwo ari zose, ni nkeya, ni nka 7, ariko iyo wanditse Nyarudindiri Official umusaza Roza Muhando niwe uzibona. Nawe wanditse Nyarudindiri nka kuriya ubibona, narakoreye ahandi ibiganiro nazo uzibona, ariko wanditse Nyarudindiri Official musaza Roza Muhando nico zanjye. Ibyo byose Nyarudindiri Official musaza Roza Muhando zihita ziza ari cana ebyiri zose, ari cana ebyiri. Wandika Nyarudindiri Official musaza Roza Muhando bakahita baza ifoto nambe kositimu y'amapeti, noneho indi nayikurikiyeho ikaza yanditseho inyuguti ya na ku kazero gatukura, ari n'indi ya gatatu noneho y'ejo bundi. Wandika Dusengimana Batista Nyarudindiri Official musaza Roza Muhando. Yampaye ko numva ufite amazina menshi. Dusengimana Batista Nyarudindiri Official musaza Roza Muhando, iyo ni iya gatatu y'ejo bundi. Noneho nambaye ikositimu igiye kumera nk'umuhondo, nsutamye ahantu mu rusengero, nari nifotoza ifoto ndi kwa Apotre Mukabadegeri Liliane Kimisagara Hinira aho ngaho gatoya noneho, hanyuma twiganirire ku bigendanye n'uyu murimo uko urimwo uwukora. Mu by'ukuri iyo urebye ubona zimwe mu mbogamizi uhuriramo nazo muri uyu murimo ari izihe? Ari izihe? Imbogamizi muriramo z'uyu murimo w'Imana, icya mbere cyo Roza Muhando yaragarutse, aza mu Rwanda, igiterane kibera hari Nyagatare aho mvuka, ntibamamagara, barongera baratangaza kibera hano mu Bugesera aho narerewe, ariho bamamagaraga Nyarudindiri muzehe Kibirando Nyaruda Nyagupfa Nyagupapanani, mbese amazina yombi ntibamamagara. Noneho kirongera kibera bategura ikindi Kayonza, ibitaramo bitatu byose ikirimo Roza Muhando na Theo na Israel Mbonyi. Ubwo aho ngaho i Nyagatare kirimo Roza Muhando na Theo cyateguwemo n'umuzungu. Noneho nibwo avuye i Kayonza, none aza kuri Foursquare barabimisha, ntibabikubwira. Barambwiraga ngo Nyarudindi turagukunda, Roza Muhando naza tuzakubwira. Wamenye ko impamvu zatumye batabasha kugutumira muri ibyo bitaramo byose byagiye bitambuka ari izihe? Imana yarasanze yambwira ati mwana wanjye barakugambaniye.